Yesu ashimwe bene data. Amen. Tugeze muri wa mwanya dukunda. Umwanya w'ijambo ry'Imana. Nkuko tukunda kubivuga ni umwanya mwiza, ni umwanya twishimira. Kubera ko tuba tugiye kumva icyo Imana itubwira. Tuba tugiye kumva icyo Imana itubwira kuko Imana ni umubyeyi. Ni nayo iba yatubashishije kuza mu nzu yayo, niyo iba yadushoboje. Nabyo ni byo gushimira Imana kubera ko kuba tujya mu nzu y'Imana nk'uko kuba tubasha guterana ni byo gushimira Imana. Kubera ko tuzi neza ko hari aho bitari gukunda muri iyi minsi, ariko nabo bihangane kuko Imana yacu ni nziza, bizagenda neza. Twe rero aya mahirwe dufite tujye tuyafatisha amaboko yombi. Tujye tuyishimira kuba tujya mu nzu y'Imana nk'uku, tugaterana, tugahimbaza, tukishima, tugashima, tugatanga ibyifuzo. N'uyu mwanya mwiza ukagera kumva ijambo ry'Imana ni ibintu byo guha agaciro, ni ibintu byo gushimira Imana. Ubwo rero dushimye Imana ku uyu munsi mwiza. Uyu ni n'umunsi ukomeye mateka y'ibihugu bimwe na bimwe, murabizi iyi tariki ntisanzwe. Natwe rero dushimye Imana mu buryo bwa Gikristo. Natwe dushimye Imana buri gihe kuko igihe ibihugu biba biri kwizihiza kwibohora kwabyo, reka tubyite gutyo, abakristo by'umwihariko natwe tuba turi gushima Yesu watubohoye. Mena. Yesu watubohoye akatubohoza kwitanga kwe, kudupfira ku musaraba i Golgota, agatanga ubugingo bwe ku bwacu, natwe akaduha umudendezo. Abari baboshwe, abari baboheye ahantu habi, abo Satani yatwazaga igitugu, Yesu yaratubohoye. Mena. Turashima Imana rero ibyo, kandi tuzahora tuyishima kuko Imana yaduhaye umudendezo. Tujye tubiha agaciro nabyo. Tugiye kumva ijambo ry'Imana rero kuri uyu munsi nk'uko Imana yariduteguriye. Nk'uko nakunze kujya mbibabwira, ubu tugomba gukorera Imana mu gihe gikwiriye n'ikidakwiriye. Muri iyi minsi gukorera Imana, muri iyi minsi kuvugira Imana birasa nk'aho bigoye, ariko birakwiriye. Birakwiriye kuko niko ijambo ry'Imana ridusaba kuvugira Imana mu gihe gikwiye n'ikidakwiriye. Impamvu mvuga ngo kirasa nk'igihe kigoye cyangwa se igihe gisa nk'aho kidakwiriye, ni uko ijambo ry'Imana cyangwa se ubutumwa bwiza muri iki gihe kugenda buhura n'ingorane n'inzitizi, ariko uko byamera kose tugomba kubuvuga. Kubera ko hari abantu bamwe bagiye babivangavanga, hari abantu bamwe bagiye bibi bavangira abandi, niko banavuga. Ariko abanyarwanda nibo baciye umugani baravuga ngo umukobwa umwe agatukisha bose. Ariko twebwe mu buryo bwo gukorera Imana ntabwo ariko biri, nubwo bigaragara ko hari abakozi b'Imana bamwe bagiye bagaragara nabi batukisha izina ry'Imana, bagiye bagaragara nabi kuri za social media, ariko ntabwo ibyo bigomba kuduca intege. Kubera ko ibyo byahaye urwaho abatizera cyangwa se abadakunda Imana, byabahaye urwaho rwo kuvuga ko nta mukozi w'Imana ukiriho, nta muvuga w'ubutumwa ukiriho, ko abakorera Imana bose ngo babeshya. Urumva Satani yarahuririye ashaka guca intege abakozi b'Imana, ashaka guharabika umurimo w'Imana, ariko abanyamwuka abafite umwuka w'Imana barahabonye, kubera ko ntabwo bazaceceka. Imana ishimwe. Ntabwo abantu bazareka gukorera Imana kubera ko abantu bari gusakuza ngo nta mukozi w'Imana ukiriho, ngo ni ubwesikoro, ngo abantu ngo nta mubongo bagihagaze mu kuri. Hari abakibihagazemo neza. Mena. Imana ishimwe. Ndakangurira abakozi b'Imana kudacika intege. Mwe gucika intege, Satani ntababeshye, Satani ntabavangire, ntabaca intege. Nubwo koko harimo abishe ubutumwa bazabibazwa, ariko hari abandi bagikomeje inshingano zo
kuvuga ubutumwa zo kubwira abantu ubutumwa bwiza zo kubwira abantu kwihana zo kuvuga ikimana yabatumye abo barahari abo barahari kubera ko njye numva amajwi menshi abantu benshi bavuga ngo ntabwo tuzongera kumva ubutumwa bw'abantu ntabwo tuzongera kujya kuri YouTube ngo turebe abavuga ubutumwa oya bose twarabanze bose baratubesha hari abantu bafite imyumvire imeze gutyo ariko bene data nagira ngo mbabwire ngo ntabwo tugomba gucika intege kubera ko twarahamagawe turi mu muhamagaro tugomba kuvuga kuko Imana yabidusabye kubera ko tuzi neza ko tuzagororirwa tuzi neza ko umuhati wacu atari ubusa tuzi neza ko duhagaze mu nshingano tuzi neza ko turi kuvugira yaduhamagaye tuzi neza ko ibi bintu turimo ntabwo ari ibyo twishyizemo tuzi ko ni Imana yaduhamagaye njyewe rero mu muhamagaro wanjye buri wese afite guhamagarwa umuhamagaro wanjye nahamagawe mu buryo bwo gusoma ijambo ry'Imana gusoma ijambo ry'Imana cyane abantu bakumva ijambo ry'Imana abantu bakumva inkuru zo muri Bibiliya abantu bagatunga ijambo ry'Imana muri bo abantu bagakunda ijambo ry'Imana ni ukuri Imana yampamagariye gukundisha abantu ijambo ry'Imana mbere data munyemerere tujye dukunda ijambo ry'Imana dukunde kurisoma dukunde kurisomerwa dukunde kuryumva twumve ko ibintu byagenze kubera ko ijambo ry'Imana ni ukuri ijambo ry'Imana ni ryo rituyobora ni muri uwo muhamagaro rero mpagazemo wo kujya mbasomera ijambo ry'Imana naho ubusobanuro bwaba bukeya ariko tukumva ijambo ry'Imana uko riri uko ryanditse hanyuma tukaritunga Amen. Imana idufashe cyane. Mbere yuko dusoma ijambo ry'Imana rero nahawe uyu munsi reka tubanze dusenga Imana. Mana turagushimye kubw'uyu munsi mwiza utugejejemo. Uyu ni umunsi w'umugisha, ni umunsi w'umunezero. Ni umunsi Mana uba waduhaye kugira ngo tunezererwemo. Turashima uburyo waturinze rero n'uburyo warinze bene data mu mpande enye z'isi. Turashima Mana kuri mu ruhande rwacu. Turashima ko turwanirira turashima Mana ko utwitaho igihe cyose Mana natwe tuguhereye icyubahiro turagushima ko watuzanye mu nzu yawe tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe Mana ijambo ryawe rirakomeye ijambo ryawe ni inkota y'amujyabiri rirabaga kandi rikomora ijambo ryawe ryabayeho tutarabaho ijambo ryawe ryayoboye abatubanjirije natwe niryo rigomba kutuyobora Mana udushoboze mu gihe nk'iki rero kubihagararamo neza guha ijambo ryawe mwami agaciro twemerere tuyobore mwami nibwo tuzagenda neza urakoze rero kubw'ijambo duteguriye uyu munsi urakoze Mana nanjye ugiye kurivuga nciye bugufi imbere yawe Mana ndiyoheje ngo mbe igikoresho mwami wowe uvuge Mana njyewe ntaba ari njyewe ahubwo izina ryawe ryo rihabwa icyubahiro ngaho imitima yacu reka ivungukire gukumva ni uko icyo duteguriye kikigereho kandi ijambo ryawe Mana nirigira icyo ritubwira nitwumva ijwi ryawe mwami uturinde kwinangira ahubwo tujye dushyira mu bikorwa icyo ijambo ryawe ridusaba urakoze gutanga bugingo byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amina ijambo ry'Imana ry'uyu munsi turarisoma mu kuva ibice bitatu turahera ku murongo wa 13 tugeze ku murongo wa 22 reka tuhasome mu izina rya Yesu kuva gatatu duhere ku murongo wa 13 umutwe w'amagambo haranditse ngo Imana ibwira Mose izina ryayo Mose abaza Imana ati ningera ku Bisirayeli nkababwira nti Imana yabasogokuruza abanyu yabantumyeho bakambaza bati yitwa nde nzasubiza iki Imana isubiza Mose iti ndi uwo ndiwe kandi iti aba ariko uzababwira Abayisiraheli uti ndiho yabantumyeho kandi Imana ibwira Mose iti aba ariko uzabwira Abayisiraheli uti Uwiteka Imana yasogokuruza abanyu Imana ya Aburahamu, Imana ya Isaka, Imana ya Yakobo yabantumyeho. Iryo ni ryo zina ryanjye iteka ryose. Urwo rwo rwibutso rwanjye ruzahoraho ibihe byose. Genda uteranye abakuru b'Abayisiraheli wabwira uti, Uwiteka Imana ya basokuruza banyu, Imana ya Aburahamu, Imana ya Isaka, Imana ya Yakobo, yambonekeye irambwira iti,
ukuniko ndabaye ukun yambonekeye irambiriti nukuri ndabagendereye mbona ibyo babagirira muri Egiputa ndavuga nti nzabakura umubabaro wo muri Egiputa mbajyane mu gihugu cy'Abanyakanani n'Abaheti n'Abamori n'Abaferizi n'Abahivi n'Abanyebusi igihugu cy'Amatanuguki nabo bazakumvira kandi uzajyane ku mwami wa Egiputa n'abakuru b'Abayisiraheli mumubwire muti Uwiteka Imana y'Abaheburayo yaratubonekeye none turakwinginze reka tujye mu butayu tugende mu rugendo rw'iminsi itatu dutambire y'Uwiteka Imana yacu ibitambo kandi nzi yuko umwami wa Egiputa atazabakundira ko mugenda naho namushyiraho amaboko akomeye nange nzarambura ukuboko nkubitisha Egiputa ibitangaza byanjye byose nzakorera hagati yabo nyuma yabyo azabareka kandi nzaha ubwoko kugirira umugisha ku Banyegiputa nimugenda ntimuzagenda ubusa ahubwo umugore wese azasabe umugore w'umuturanyi we ndetse n'umugore acumbikiye ibintu by'ifeza n'iby'izahabu n'imyenda mubyambike abahungu banyu n'abakobwa banyu niko muzanyaga Abanyegiputa bakiri ijambo ry'Imana. Amen. Iyi ni inkuru mu Bibiliya musanzwe muzi Imana ibwira Mose izina ryayo. Inkuru z'Abayisiraheli murazizi twagiye tuzivugaho kenshi ko ari ubwoko Imana yitoranirije kugira ngo yereke isi yose ko hari Imana. Ko hari Imana ikomeye, ko hari Imana imwe, Imana isumba byose, Imana yaremye byose, Imana izi byose, Imana ibera hose icyarimwe, Imana ikomeye. Ubu bwoko rero iragutoranya, inyuze ku mugaragu wayo Aburahamu. Burya mukuye muri Uri y'Abakarudaya, ikamukura mu bigirwamana, ikamutoranya, nawe akumvira Imana ikamuha amasezerano. Yaciye mu nzira ndende. Amasezerano y'Imana aca mu nzira ndende. Amasezerano y'Imana ajya atinda. Ariko ntabwo ahera. Imana ishimwe. Icyo ni cyo tugomba kumenya. Amasezerano y'Imana ntabwo ajya ahera. Nubwo aca mu nzira ndende. Nubwo aca mu bigoye. Nubwo hari aho ujya ukabona ko bitagikunze. Naho hari aho ujya ukabona byararangiye. Ariko ikimana yavuze ntabwo gihera. Imana yitoraniriza ubwoko bw'Abayisiraheli, imiryango 12 ivuga kuri Yakobo tugiye kubivugaho. Nuko. Igihe cyarageze rero ubwoko nyine bujya mu Egiputa bagiye kubera inzara, basuhutse bagenda basanga Yosefu kubera ko yari yarababanjirije kuko umugambi w'Imana agenda mu bintu bikomeye. Reka mbabwire bene data, umugambi w'Imana hari guca mu bintu bikomeye. Hari igihe uca mu bintu bikomeye, ugaca mu ngorane, ugaca mu marira, ugaca mu gutotezwa. Ibya Yosefu murabizi, inkuru za Yosefu murayizizi. Yangwa na bene se, akaza mu cyobo, agurishwa, ibyo murabizi. Ingorane yagize ageze mu Egiputa murazizi, kwa muka Potifa, ibyo murabizi. Ujye agiye mu nzu y'imbohe, akamaramo igihe kirekire, ibyo byose ni inkuru muzi. Ariko byari mu mugambi w'Imana. Bene data, abasenga, abakijijwe, ibintu byose bitubaho biba biri mu mugambi w'Imana. Mena. Imana yacu ishimwe cyane. Biba biri mu mugambi w'Imana. Hari aho ugera ukabona byacitse byayobye. Hari aho ugera ukabona ubaye igishungero. Hari aho ugera ukabona ibintu byagucikiyeho. Ariko mwene data, niba usenga by'ukuri, niba warakijijwe, warakiriye Yesu mu bugingo bwawe, ukamufite, ibintu byose unyuramo biri mu mugambi w'Imana. Imana itugirire neza. Nuko ubwo bwoko nyine bujya mu Egiputa usanga Yosefu, usanga Imana yamugiriye neza. Igihe cyarageze Imana iramwibuka kugira ngo isohoze icyo yamuvuzeho. Ijambo Imana yatuvuzeho,
ikimana yatuvuzeho bene data kirakomeye ikindi imana yakuvuzeho kirakomeye imana yacu dufashe cyane nuko bajyayo bakigereyo bagira umugisha batuzwa ahantu heza baratunga baratunganirwa barurura bamererwa neza igihe kigeze ariko ibintu birahinduka bene data ibintu bijya bihinduka bintu bijya bihinduka mu buzima ibintu birahinduka bakigerayo babayeho neza bavuga rikijyana ariko igihe cyarageze birahinduka bajya mu kaga barababazwa baratotezwa bakoreshwa uburetwa mana yanjye baricwa muribuka itegeko rijyaho ngo umuheburayo wese uzabyara n'ubwo muhungu azahite yicwa ariko Mose yavukaga bakamuhungisha izo nkuru murazizi Imana itugirire neza ijambo Imana yavuze ntabwo rihera uko byamera kose inzira zose byacamo bakoresha uburetwa igihe kirekire barateseka barababara ariko bakajya batakira Imana Imana gusengera umva igihe cyarageze Imana yumva kuniha kwayo reka mbabwire bene data mujye mwihanganira ibyo mucamo suko Imana itumva suko idahari reka mbabwire ubushize nababwiye ko ubwoko bw'Abayisraheli bwatubereye akabarore kugira ngo tujye turebe ibyo baciyemo natwe tubashe kwihangana kandi biturinde gukora ibibi murabyibuka baratatse igihe kinini bakoresha uburetwa suko Imana itabibonaga ariko hari isaha y'Imana hari igihe cy'Imana bene data tujye dutegereza igihe cy'Imana iyo kigeze irakora igihe cyarageze Imana irabibuka mwene data igihe nikigera Imana izakwibuka igihe cyarageze Imana irabibuka ihagurutsanye n'umugaragu wawo Mose niho twavuze iramutuma tugenda kwa Farawo kubwira ari kuri ubwoko bwanjye hari igihe kigera Imana ikabona ko hari igikwiriye gukorwa Mose atangira gushidikanya atangira kwibaza uburyo azagenda kwa Farawo yarahabaye azi igitinyiro kiri ibwami azi uburyo ibwami hakomeye azi uburyo atazi kuvuga neza avuga ati Imana yanjye ubu se nzabigenza gute muri we haje ibintu byinshi cyane ariko aravuga ati ibyo byose Imana ndayizi irakomeye aravuga ati kimwe cyo intumye kuri bene wacu naho sinzi ko banyemera n'uburyo navuyeyo mpunze yaramaze kwica umunyegiputa byamenyekanye abafashe inzira arahunze aragiye amara iyo myaka 40 yo yarahunze none Imana imugarutseho imutumye ku Israheli bene wawo agende ababwire ko Imana yabonye gutaka kwabo imanuwe no kubatabara urumva kuri bo byari nk'inzozi ahubwo ati abantu se nta nubwo hari bazabyemera abazi Imana ati se aha twasomye ningera ku Israheli nkababwira nti Imana yabasogokuruza banyu yabantumyeho bakambaza bati yitwa nde nzasubiza iki aha niho twasomye Imana imubwira iyo ari Yohana akunze cyane Imana yamusubiza iti nduwo ndi we Imana ishimwe kandi iti aba ariko uzababwira uti ndiho yabantumyeho nduwo ndi we ndiho irakomeza ngo kandi Imana ibwira Mose iti aba ariko uzabwira Abayisraheli uti Uwiteka iryo niryo zina rye Uwiteka Imana yabasokuruza banyu Imana ya Aburahamu Imana ya Isaka Imana ya Yakobo yabantumyeho iryo niryo zina ryanjye iteka ryose urwo ni rwo rwibutso rwanjye ruzahoraho ibihe byose Imana ishimwe ijambo ry'Imana rigomba kuba muri twe ribwirije
niwumva umuntu ateye gusenga akavuga ngo mana ya Aburahamu mana ya Isaka mana ya Yakobo ibyo bintu ujye ubiha agaciro urwo ni rwo rwibutso rwayo rw'ibihe byose imana ya Aburahamu imana ya Isaka imana ya Yakobo uwiteka niryo zina rye amen imana iramwibwira iramwibwira imubwira ko iriho imana iriho bene data yitwa ndiho abashidikanya mu bireke imana iriho yitwa ndiho n'uwiteka imana ya Aburahamu imana ya Isaka imana ya Yakobo urwo nubwo rwibutso rwayo rw'ibihe bidashira yatoranyije Aburahamu Aburahamu abyara Isaka Isaka abyara Yakobo Yakobo abyara cumi na babiri ari bo Bisiraheli imiryango cumi n'ibiri y'Abayisiraheli iyo niyo mana twiringira imana ishimwe iramwibwira imutuma rero bwa mbere imutuma kuri bene wabo genda utoranye abakuru muri bo hanyuma mugende kwa Farawo mubwire ngo nabahe iminsi itatu mugende mu butayu gutambira Uwiteka Imana yanyu ibitambo imana yongera rero bati ndabizi ntabwo azabakundira iyi mana izi byose ndabizi ko atazabakundira muzagenda mumubwire muti duhe iminsi itatu tugende mu butayu tujye gutambira imana yacu ibitambo ariko ndabizi ko atazabyemera imana yari imubuzi imana izi byose imana yacu ishimwe ntabwo azabyemera ariko muzamubwire gutyo kuko ndabizi nubwo atazabyemera nanjye icyo nzakora ndakizi kubera ko Egiputa nzayikubitisha ibihano murabizi izo nkuru murazizi niyo mpamvu njya mbabwira ngo inkuru zo muri Bibiliya tugomba kuzimenya jambo ry'imana tugomba kurimenya rikaba muri twayigwiriye murabizi ko imana yabateje ibyago icumi byose icyanyuma cyatari rurangiza arabarekura imana itugirire neza imana yarize umutima wa Farawo yari ibuzi yari izi ko anangiye yari izi ko adashobora kureka ubwoko ngo bugende imana yari ibizi ariko kandi nubwo yari ibizi yari iteganyije na gahunda yose uko izagenda amen imana ishimwe imana igira gahunda ni imana izi byose ni imana ireba ikitegereza ntabwo ubwoko bwayo bwagombaga kubabara iteka bene data nuhura n'ibibazo ujye wihangana ntabwo imana yakwemera kubabara iteka ntabwo bibaho amen imana yacu ishimwe ntabwo imana ijya yemera ko tubabara iteka oya iyo turi muri Yesu neza Yesu akaba muri twe ntabwo imana ijya yemera ko tubabara igihe cyose oya igihe kiragera ibintu bigahinduka amen igihe cyarageze ubwoko bw'Isiraheli buratabarwa buva mu maboko ya Farawo n'ibintu ubundi byagaragaraga ko bidashoboka Farawo yari umuntu ukomeye cyane izina Farawo ni izina ry'ubwami havagaho Farawo umwe hakaza undi Farawo Farawo ryari izina ry'ubwami aba Farawo rero bari abantu batinyitse Imana idufashe cyane ariko reka mbabwire Imana iri hejuru ya byose Imana iri hejuru ya byose igihe cyarageze Imana ibona akarengane ku bwoko bwayo iravuga ati ndirahiye ndatabaye iyi ni Imana itabara tuyiringire ni Imana itabara ni Imana yumva Mose rero yarumviye koko uko byagenze nyine murabizi izi ni inkuru zo muri Bibiliya ahangaha twavuze ukuntu Imana nyine yamubwiye izina ryayo avuga ati ndabizi ntabwo azabyemera ariko nanjye nzamukubitisha ibihano ibyo twagiye tubivugaho kandi nzakomeza tubivugaho kuri n'ijambo ry'imana ntabwo risaza riraturyohera igihe cyose nkuzo mu biriya ziraturyohera aravuga ati nzamuhanisha ibihano Egiputa nzayihanisha ibihano kandi mu by'ukuri azagera aho bari kuri icyo mpundi n'imana iragenda rwose ijya no ku mwisho wabyo barekuwe Mose ntabwo azi uko bizagenda Mose ntazi ibyo bihano ibyo ari byo gusa Imana yamubwiye iti njyewe nzabakubitisha ibihano kandi igihe kizagera abarekure kandi nabarekura ntimuzahaguruka ubusa urumva Imana ihagarara mu itangiriro ikareba mu iherezo Imana yacu irakuru
bikomeye nabarekura ntimuzahaguruka ubusa abadamu abagore banyu bazagende abwira abagore banyu y'Egiputa aho ibintu by'agaciro imyenda y'ibiciro zahabu n'ifeza mu byamukane urumva Imana ihagaze mu itangiriro mu iherezo iramwijeje ati nimuhaguruka ntimuzahaguruka ubusa urumva imuhaye sinazi ko bazahaguruka Imana ishimwe ni ukuvuga ngo ibintu Mose agiyemo Imana ihise imwereka ko bizashoboka kandi nimuramuka muvuyeyo ntimuzahaguruka ubusa ihise imwereka ko bazahaguruka Imana ishimwe ni Imana itagi irata ntabwo itsindwa icyo yagambiriye iragikora amen icyo yagambiriye iragikora kandi ko rwishaka Imana nta muntu uyigira inama Imana nta wibuza gukora icyo yagambiriye Imana nta witangira Imana iyo yavuze iba yavuze iyo iramuye ukuboko ngo ikore nta wubuhina Imana iyo yarwanya ubugambiranisha haleluya Imana ishimwe Imana ishimwe nuko ituma Mose nawe arumvira ibyakurikiyeho nyuma murabizi tuzagenda tunabiganira abandi murabizi neza ariko ni inkuru zituryohera inkuru zivuga ubutabazi inkuru zivuga gukomera kw'Imana inkuru zivuga Imana uko iri ziraturyohera Imana ikomeye yitwa ndiho Imana ya Aburahamu Imana ya Isaka Imana ya Yakobo Imana ikomeye ubwo rero ijambo Imana yampaye niri yo kumenya izina ry'Imana ni Imana ikomeye ndiho iriho Imana iriho kandi Imana irakora bene data Imana ifite imbaraga Imana yumva bayitakira ni Imana ikomeye tuyiringire ntabwo ihinduka nta n'agacuko guhinduka uko yari iri niko izahora Imana isumba byose Imana yacu rero idufashe Imana ibahe umugisha bene data bwo gukurikira ijambo ry'Imana ahangaha Imana yatwibutsaga amazina yayo no gukora kwayo ko ari Imana ivuga kandi igakora kandi ikabisohoza kandi twibukije ko ntabwo abantu b'Imana baba bari igihe cyose buya isaha yigeze Imana iratabara isaha y'Imana igeze iratabara bene data muhumure n'iki cyorezo kiri kuzegereza amahanga muhumure isaha y'Imana nigera izatabara mwe mugire ibyiringiro muyikomezeho Imana yacu iratabara Imana ibahe umugisha reka dusenge Mana turagushima kuko ijambo ryawe ryiza uri Imana itabara uri Imana ivuga bikaba uri Imana ikora ibihambaye uri ndiho uri Uwiteka Imana ishobora byose uri Imana ya Aburahamu Imana ya Isaka Imana ya Yakobo urakomeye ukora ibikomeye turagushima kuko ijambo ryiza utubwiye ridushubije mu ibyiringiro uri Imana itabara naho ibihe byaba birebire ntabwo wibagirwa uri Imana itabara ujya wibuka abawe wibutse ubwoko bwawe muri Egiputa buteseka urabutabara ubukuza kwawe kwawe gukomeye Mana warakoze icyubahiro n'icyawe komeza utabara abarengana mu gihe nk'iki utabara isi wa Mana we ukure n'icyorezo cya Kovide mu izina ryawe Yesu kugira ngo ubwoko bwawe bugire amahoro urakoze kujya gukora ibirenze byose byo gukura Imana byose tubisabye mu izina rya Yesu amen, amen.